kuririmba muri rya tsinda rya bya Tuff Gang ku buryo nani nize seconde banyitaga JAPOLLY. Natwe twari dufite group nyine twiyitirira ngo ni Tuff Gang nyine ahantu twigaga secondaire n'abandi bahungu ku buryo indirimbo zabo wasanga tuzinterpreta mu maspectacle mu by'ukuri kandi zira ndirimbo zabo zahoga zifite message nziza mu by'ukuri yarambabaje cyane ariko nta kundi nyine niko mwese bimeze nzajyayo nzajyayo aho mwamanegurira intambara zishize ingorane zishize uwo mwaminza mureba intambara zishize ningorane zishize uwo mwaminza mureba reka ngusuhuze wowe ukomeje gukurikira The African Move TV cyangwa se The AM aka kanya aho twicaye turi kuri Centre Pastoral Notre Dame de Fatima ni hoteli iherereye mu karere ka Musanze ni hoteli itegeye ibirunga ifite serivisi zitandukanye za hoteli icyo ngushishikariza no kwisura aka kanya rero ndi kumwe n'umuhanzi uririmba indirimbo zihimbaza Imana araza kutubwira byinshi ku muziki we ariko izina ngiye kubabwira yitwa Polly uraho neza wa mugabo we uraho neza namakuru namahoro turashima Imana ndavuga Yesu ashimwe ndavuga Kristo akuzwe ndavuga assalamu alaykum ndavuga ngo iki icyo bavuga cyose nakwikiriza yawe okay, urakoze cyane hanyuma rero ndagira ngo mbere yuko utubwira amazina yawe burya iyo tuvuze umuhanzi izina rya mbere ni icyakora niba witwa Polly witwa Polly kubera kuririmba nta kindi buze kongeraho ibyo urakora nawe urabizi ya reka tusuhuze abantu mu karirimbo gato yakavuga ngo humura witinya nukangwe nibyo ubona mu nzira ejo ni heza gira kwizera nawe giti cyatemwa cyongera gushibuka humura ejo ni heza gira kwizera wow ndi umuntu warugiye mu gakiza aka kanya bwo narindushijeho vraiment reka mbikubwire ufite ijwi ryiza ni ryiza pe hanyuma ndagira ngo utubwire noneho Polly ni ryo zina rye cyangwa harandi mazina unatubwire uti Polly ni muntu ki yego ubusanzwe nitwa Polly Carpe turi kumwe ariko nakuze nsanga bari hina bakavuga Polly Polly turi kumwe niyo mazina nkoresha kenshi yaba aho nkorera no mu murimo w'Imana niyo mazina nkoresha ndabikunze uravuze uti nakuza ariko banyita burangiye narigize ikibazo numva ko nyine wagiye mu buhanzi ugatuvuga uti nange reka mpite mfata akazi na kubuhanzi nitwe Polly oya ntabwo ariko bimeze ari n'abantu twakuranye kera urumva hari ukuntu byiruka ugasanga ariko akazi nabakwita nko mu rugo cyangwa muri quartier nakuze numva banyita Polly muze numva nimwe ntacyo bitwa ariko ku byangombwa ni Polly Carpe hanyuma uri umusore sinzi niba uwubatse uranabyuraza kubitubwira ariko banza ukimbwire kugira ngo mbone uko nza kukubaza ikibazo cyanjye gikurikira yego ndi umugabo ndubatse mfite umugore n'umwana umwe kugira ngo wiyegurire umuziki wo guhimbaza Imana abenshi babikora kubera ko hari ubuzima tunyuramo ugasanga bitumye umuntu avuga ati nta kindi nakora usibye kwiyegereza Imana cyangwa se ndabandi kubera ko bavukira mu muryango w'abapasiteri akakurira muri uwo murongo yahanaba mukuru agakomeza bya bintu ndagira ngo utubwire nuko wakuyenda nuko wakuriye mu muryango w'abapasiteri cyangwa se abihaye Imana cyangwa hari ikindi kintu cyatumye uza muri uyu muziki yenda nyuma y'urundi rugendo wari urimo ya urakoze cyane kuri icyo kibazo ahanini navuga ko nakuranye Imana yo kuririmba nigeze kuririmbaho na sekira mbere ntaratangira gusenga kujya mu byo gusenga cyangwa nk'ibyo natwikwita nko gukizwa urumva kuririmba niyo mpano yanjye nyuma rero maze gukizwa cyangwa se maze kwinjira mu nzu y'Imana iyo ugiye gukorera Imana uhitamo ikintu ubasha gukora kuruta ibindi kuko mu rusengero haba harimo imirimo myinshi nasanze ikintu nakorera Imana cyiza ari kuririmba kuko nicyo kintu mbasha gukora nkumva umutima wanjye urishimye kandi n'abandi bakumva ko bigenda imitima yabo iraruhutse so mpitamo nyine niba aricyo kintu nshobora gukora maze gukizwa neza numva ko ngomba gukomeza inzira yo kuririmba
Uyu mugabo turimo tuganira turaza kuganira ku ndirimbo ye ari hafi gushyira hanze. Ntabwo ari amasaha menshi ari imbere y'ubushyira hanze. Ariko hari ikintu avuzeho ngira ngo yenda kuko ikigamijwe ari ukumenya ngo indirimbo ye niyi irimo ubuhe butumwa izafasha iki abantu. By'umwihariko abanyarwanda ndakiye kuririmba mu Kinyarwanda. Yego, ndirimba mu Kinyarwanda iyo bibaye ngombwa yenda umuntu agahindura n'izindi ndimi ariko indirimbo zanjye nyinshi ziba ziri mu Kinyarwanda. Icyo nari ngiye kubaza rero mbere yuko tujya hahandi. Uravuze uti nigeze kuririmba secure. Uhise umwepa ni rwa rugendo twavugaga hari igihe umuntu agira urugendo runaka rukamuyobora muri cya kintu runaka. Waririmbye secure ugeza uti no. Enough is enough. Ndashaka kwiyegurira umuziki wo guhimbaza Imana. Ntuze kujya in deep cyangwa se indani ariko tubwire kugira ngo uve muri sekira uze mu muziki wo guhimbaza Imana. Ya urumva ni lifestyle yahindutse. Urumva nkiri umujene nari mfite ukuntu ntoroshyemo gakeya. Urumva noneho niyo ufite niyo mpano yo kuririmba mu bigo by'amashuri uri umuntu nyine uri famous cyane bigatuma nyine binkurura n'indi myitwarire navuga itari myiza nk'ubu ngubu. Noneho maze gukizwa maze gutangira urugendo nyine navuga ko nkijijwe urumva ntabwo nari kuririmba secular kandi nahinduye nyine lifestyle mvuga ko ngiye gukizwa nese nsanga nyine message ndirimba zigomba guhinduka zikaba nyine zo kwamamaza ubutumwa bwiza nari maze kwakira. Urakoze cyane. Mr. Polly cyangwa se Monsieur Polly aravuze ati mbere nkiri muri secure nari nzi kuririmba mu bigo by'amashuri nkaririmba dore ko abantu mugane baririmbaga secure babaga ari abantu bakunzwe ati njya mu mico itari myiza ushobora gusanga nicyo gihe no kurya abana byarazagamo ako nagaciyemo muze. Ugasanga yenda n'ibindi ntazi tuzagenda tubimenya ariko ubwo urumva utwo tuntu twose ni amabanga ahishwe. Ntabwo ari keza ntabwo kari gakenewe mbega. Turakomeza ubwo nyine ako kantu niba atari sawa tuzabimenya igihe nikigera tuzabimenya ariko ari ikindi ngira ngo mvuge yenda turi mu bihe navuga ko bitoroshye by'umwihariko mu muziki nyarwanda uvuze izina Polly na Jaypoli watabarutse twihanganisha abanyarwanda bose amazi iminsi atabarutse byababaje benshi. Izina ryawe ni Polly iyo Jay ntabwo iriho yenda nkawe nubwo yenda uri muri gospel wakirute urupfu rwa Jaypoli vraiment nyine to be honest byarambabaje cyane kuko uriya mugabo naramukurikiraga kuva bagitangira kuririmba muri iriya tsinda ryabo rya Tuff Gang ku buryo nari nize seconde banyitaga Jay Polly. Natwe twari dufite groupe nyine twiyitirira ngo ni Tuff Gang nyine ahantu twigaga seconde n'abandi bahungu ku buryo indirimbo zabo wasanga tuzinterpreta mu maspectacle. Mu by'ukuri kandi ziriya ndirimbo zabo zabaga zifite message nziza. Mu by'ukuri yarambabaje cyane ariko nta kundi nyine niko mwese bimeze. Mbere yuko ngira ikindi nkubaza uraza kwihangana kandi uravuga ngo musabe muzahabwa ntago nibukaho byanditse muri Bibiliya kandi mushakashake muzaronka kandi nimukomanga muzakingurirwa. Uvuze kuri interpretation unavuga ko witwaga Jay Polly uvuze kuri interpretation y'indirimbo ze ndagira ngo yenda udufashe nubwo ukora gospel uvuze uti indirimbo ze zabaga zirimo ubutumwa nta gutandukira kwarimo akantu gato ntabwo ndankuvanye mu mwuka nko ku ndirimbo ye wakunze uturirimbira akantu gatoya. Hari indirimbo yaririmbaga yitwa akanyarira jisho sinzi urumva hashize nk'imyaka nk'ishinka cumi cyangwa cumi n'umwe ariko iravuga ngo nkaharenga 90 agacu katareri iwacu nibwo mama yibarutse ubuheta agakobwa keza gakiyorejwe nasubirwaho inshuti n'abavandimwe bateranye data yikinye cyara mwenyorera mama amatage agira nabi nyanibuka iyo shusho nkababara nkibeta mu cyumba udahari waho bagiwe kana ka mama icyo utamenya nkurire nshavuzwa cyane nubwo utamenya icyo cyose zahise zavuga. Urumva horaceceka ibintu bimeze nka gutya.
mutima wawe uru rugendo ufite ku isi ndacyakuri inyuma ibibazo waciyemo n'ingaruka zingeraho ni nk'akanyarira jisho ngomba kwitokora urumva ko iyo kose icyo gihe ni kiriki wari wayikoze bari bafite izindi ndirimbo nyinshi nziza hari zitwaga kwicuma ukumva ari indirimbo nyine zifite ubutumwa nyine bwo ku muhanda ariko busubizamo abantu imbaraga bubwira abantu gukora yari umuntu nyine ukunda gukora akunda umurimo abwira urubyiruko gukora vraiment nyine igihugu gitakaje umuntu w'ingenzi uravuze uti gitakaje umuntu w'ingenzi nibyo nahera mvuga nti reka twihanganisha abanyarwanda bose kuko buri munyarwanda wese n'utarahuye nawe n'utaravuganye nawe ariko yavuganye nawe mu bihangano bye yavuganye nawe mu bihangano bye kandi arabikunda igihugu kibuze umuntu w'ingenzi ariko nta kundi ni kwisimera imana imuhira uko ridashira imyereka iteka hanyuma ariko nangiye kubaza yenda ni nkihe mpamba nk'umuntu wakunze ibihangano bya Jipoli wanavuze uti birimo ubutumwa ni nkihe mpamba yagusigiye ya impamba navuga yansigiye ni consistency uburyo nyine yafataga ku kintu akagikomeye urebye ukuntu biba bintu byawe byatangiye bimeze nk'ibintu wavuga ko bitari bifite ahazaza ubona ari abajene wenda badafite n'ikintu bafite ariko uburyo bagiye biyubaka uburyo ntekereza ko uburyo yatangiye n'urwego agiye agezeho harimo intera ndende rero nk'ikintu namwigiraho cyangwa n'undi mujene wese yamwigiraho ni ugukora kandi ntucike intege n'abantu benshi bagiye babigarukaho uburya utangira ikintu ubona ari gitoya iyo ikintu gitangira nta forme kiba gifite umubumbyi cyangwa se umuntu w'umwaratisti yagiye gukora iyi ntebe agatangira kuri aka kaguru ntabwo ubona ko azavamo iyi ntebe ariko uko ugenda wubaka ikintu niko ikintu kigenda kigira isura rero ikintu navuga namwigiyeho ni ugushikama agakomera ku kintu kimwe kugeza kivuyemo ikintu kizima urakoze cyane reka tujye none ku buhanzi bwawe tubugarukeho twari twabuhereyeho ubundi ufite indirimbo zingahe ziri hanze za gospel izanye ngenyine atarimo izo nagiye nkorana n'amagroupe ni eshanu iyi ngiyi igiye gusohoka ni ya gatandatu izifite amashusho ni ebyiri iyo izasohoka ari amajwi n'amashusho bizaba ibaye amashusho ya gatatu ari indirimbo ya gatandatu igiye gusohoka ku munsi w'ejo ni indirimbo uvuze uti ni ya gatandatu izaba ifite amashusho ndetse n'amajwi icyarimwe uzasohokera rimwe yitwa ngo iki yitwa nzajyayo nzajyayo nahagana ubwo ngubwo ya urumva nk'ibyo navugaga hari igihe hari umuntu muri iyi si yenda abona ubuzima bumushaririye agashaka kumva ko wenda hari ahandi hantu azaba hatandukanye n'aho ari uyu munsi kandi koko ibyo twizera niko bimeze twizera ko nyuma y'ubuzima hari ubundi buzabaho kubizera imana twizera ko buzaba ari bwiza kurusha ubu ngubu niyo mesaje rero irimo guhumuriza abantu n'uwe wenda bitameze neza muri iki gihe ariko nyine ku kindi gihe ku bundi buzima tuzaba ahandi heza hatari ibibazo hatari ibyago hatari gupfusha nk'ibi twavugaga niyo mesaje irimo niyo mesaje irimo ni na mesaje nziza ndagira ngo ubanze uduhe akapera kugira ngo tuze gukomeza n'ibibazo byanjye uze no kutubwira nyuma yaho aho indirimbo zawe ziboneka birumvikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ariko reka duhere kuri akapera yayo yego iravuga nzajyayo aho umwami negurira intambara zishize ingorane zishize uwo mwami nzamureba intambara zishize n'ingorane zishize uwo mwami nzamureba nuko ngo kivuga wow ngiye ndongera kugaruka kuri iri jwi bantu mudukurikiye mu kanya bagiye kutubwira ahantu mushobora gusanga ibihangano by'uyu muhanzi Polly turi kumwe ariko nkwibutsa ko ushobora kuduha message cyangwa se ukaduha comment kuri uyu muhanzi turi kumwe aka kanya nicyo umusaba byose turaza kubisoma kandi nawe ndabizi neza ari buze kubisoma hanyuma tubwire ni hehe umuntu ashobora gusanga ibihangano byawe ya mfite chaîne kuri YouTube
yitwa Polly, turi kumwe. Polly ni P O ndende na Y, turi kumwe. Bajyeho bakore subscribe kugira ngo ibintu byose bajye bahita babibona. Nshisha indirimbo zanjye, hari igihe nshishaho ama repetition n'ibindi bitandukanye, ariko ahanini haba hari indirimbo zanjye n'izindi message zo guhimbaza Imana. Nuvuga ngo ni kuri YouTube gusa bashobora kugusanga, hari ukuntu umuntu akoresha imbuga nkoranyambaga zitandukanye nka YouTube bamaze kuyivuga, hari IG cyangwa se Instagram, hari Twitter n'izindi zitandukanye. Ahantu hose kuri Facebook ni Polly turi kumwe, kuri Instagram ni Polly turi kumwe, ariko ibihangano byo biba biri kuri YouTube. Nababwira ko rero ngahaho yavuze ni kuri YouTube ni Polly turi kumwe, kuri Facebook arahari, kuri Instagram arahari, ushobora kumwandikira ukamubwira icyo wifuza, kimwe nuko ushobora kumuha inspiration, nabyo birashoboka, bura ntibishoboka? Yego birashoboka cyane. Nanjye umunsi nzahuguka nzayigo. Hajima hari icyo ndenda kukubaza tugana ku musozo. Gospel mu itangazamakuru uyibona mu yihe shusho? Ya gospel mu itangazamakuru navuga ko kuri ubu ngubu bimeze neza, yenda mbere niho abantu bavugaga bati yenda ibintu bya gospel ntago bicuruza, ugasanga yenda hamwe umuntu adakingurirwa, ariko kuri ubu ngubu navuga ko bigenda byumvikana. Yenda byumvikana kandi ikiza turanasenga Imana ikadufasha, Imana igenda icinzira kwa. Hari bamwe mu bahanzi bakora gospel bakizamuka bavuga bati tukomanga nko kuri radio bakatwishyuza, kandi turi mu murimo w'Imana nta kintu turabona, yenda ntituri nk'abasecura ngo tujye gukora ibitaramo. Nubwo yenda no muri gospel bitangiye kujya biza ibitaramo, ariko bikorwa n'ubundi n'ababandi bafite aho bamaze kugera, icyo kintu cyo yenda cyo kuba abahanzi bakora gospel bahezwe inyuma no kuba nta mafaranga kugira ngo bakirimwe kuri radio. Niba yenda ejo uzashyira indirimbo hanze, biragusaba ko yenda umunyamakuru runaka niba ari Thierry umuzanira agafanta umuguru utakira mu bye amaturo ari ku munkine, ibyo bintu byo ese biracyarimo cyangwa byari kera? Ukuntu mbyumva rero njyewe ku giti cyanjye, urumva aba ari ikibazo uwo muntu we nacyo kiri personnel, kuko nye nta muntu uranyaka amafaranga, wenda nubwo umuntu mwaciringa muciringa nk'inshuti bisanzwe, ariko nta hantu ndajyana indirimbo kuri radio ngo banshe amafaranga. Yenda bibaho ariko nge ntago birambaho, ngira ngo yenda nuko nta na henshi ndazijyana cyane, ariko kurundi ruhande uko mbitekereza ubwo yenda biterwa n'ukuntu iyi radio yubatse sisiteme, yenda niba bavuga bati umuhanzi niba azanye indirimbo ni uku nguku, ngo nta kundi kuntu byagenda. Ariko icyo twavuga wenda nko kuri abo ba gospel bakizamuka, abantu bakunda ibihangano byacu badushyigikire, kuko uretse n'ibyo ngibyo byo kuba gutanga amafaranga mu kumwe bitangazamakuru, indirimbo dukora turazishyura. Video ntabwo wakora video nziza udafite amafaranga, ikintu cyose ukoze kugira ngo kibe cyiza biba bijyana na ntuzana investment wagishyizemo. Urumva rero iyo baduteye inkunga tukora ibintu byiza bifite kalite nziza, urumva message ishobora kuba ari nziza ariko kalite yenda amajwi agasohoka nabi cyangwa amashusho akaba asa nabi, icyo gihe urumva ko ntabwo biba byuzuye. Ariko iyo umuntu afite ubushobozi ugakora audio nziza ugakora amashusho meza vraiment, ntekereza ko nibyo biba byiza kurushaho. So abantu nyine bagukunda ibyo dukora bakwiye kudutera inkunga, nta kundi kuntu byagenda. Ndimo ndasoza, nta muntu wenda ukuzi uririmba secura wigeze guha nka message akakubwira ati ariko nyamu ntabwo ntago waba uri kuyoba ko wari umuririmbyi mwiza wa secura, nta wigeze wenda aguha nk'iyo message? Barabimbwiye cyane, ariko urumva ubuzima bugizwe n'ibyemezo, ubuzima bw'umuntu bugizwe n'ibyemezo agenda afata, n'ibyo byose ubuzima bw'umuntu. Hari abambwiye ko nyine utakaje ubwenge, ukavuga tutakaje ubwenge, hari n'inshuti zimwe nagiye ntakaza, ariko okay nyine iyo wafashe icyemezo ubwo niyo murongo nyine ugenda ugira ugenderamo, ko iyo utakaje inshuti ahita haza n'izindi. Hanyuma uyu twari kumwe n'umuhanzi Polly cyangwa se Polly Carpe, aho twari turi ni kuri Centre Pastoral Notre Dame de Fatima, aho ushobora kubona serivisi zitandukanye za hoteli. Icyo nakwifuriza ni ugukomeza gukurikira ibiganiro bya The African Move TV, ndetse ukanasura chaine y'uyu mugabo
Polikarupe cyangwa se Poli Mishene ya YouTube ya itwibutsa Poli turi kumwe. Ni Poli turi kumwe ushobora kugira ukabona indirimbo ze zitandukanye ndetse n'indirimbo ye iri busoke mu masaha make ari imbere. Poli reka tugushimire. Murakoze cyane kandi Imana iba umugisha namwe. Imana ikomeze kubashyigikira mu bikorwa byanyu bya buri munsi. Imana ikomeze duhana umugisha namwe mudukurikiye. Reka mbifurize gukomeza guhirwa kandi Imana iha umugisha ibikorwa by'amaboko yanyu cyangwa se imirimo y'amaboko yanyu umunsi ku munsi. Ndabifuriza guhamukaronka generalitsi yindi kumwe nayo. Ciao ciao, ndabakunda cyane.